Ibyomuriyisi biranyobera kubona umuntu agenda ukifuza kumenya kandi utazingabire yahawe n'Uwiteka aho niwugera urukundo rugakonja Ibyomuriyisi biranyobera kubona umuntu agenda ukifuza kumera nawe kandi utazingabire yahawe n'Uwiteka aho niwugera urukundo rugakonja nyamara ntago ari byo byari bikwiriye igikwiriye n'urukundo rwa Data nyamara ntago ari byo byari bikwiriye igikwiriye n'urukundo rwa Data Ishari nubi chanyu muri twe bibahe nimugira urukundo rwa kivandimwe bese muri twe zangano zivahe bese muri twe nonganya zivahe ishari nubi chanyu muri twe bibahe nimugira urukundo rwa kivandimwe nyamara ntagari ibyo byari bikwiriye igikwiriye n'urukundo rwa Data nyamara ntagari ibyo byari bikwiriye igikwiriye n'urukundo rwa Data Nazimana Urukundo bebe data ruri angana Urukundo chuti anje rutikiri byabinci kandi buke yuko ruva mamaro utagira urukundo kandi nazimana Nyamana gari byo byari bikwiriye igikwiriye n'urukundo bebe data Mara nagari jo jari vipiri Ijipiri nukundu vene data Mana rurukundo ari benshi bishuka bakanga bene se bakanga bene nyina ngo baza kundi mana kandi wibuke yuko ari we sudakunda nabwe zimana kukimana rurukundo ari benshi bishuka bakanga bene se bakanga bene nyina ngo baza kundi mana Baby, baby.